ubwirwa n'uwumva werekwa n'ubona abanyarwanda barababaye mu bintu byose birebana n'ubuzima bwabo, mu bukungu, mu butabera, mu bwisanzure. Abanyarwanda barababaye. Umuntu adashoboye kubatabara yakwirinda no kubasonga, kereka haba hari umuntu ushobora kubona u Rwanda atazi ibiruberamo, wenda ubwo birashoboka, ariko abanyarwanda barababaye pe. Atakanyira ubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. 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 Banyarwandakazi, Banyarwanda, nshuti bavandimwe duteraniye muri iki cyumba aho tugiye kuganira ku ngingo irebana n'ishyirwaho ry'umukardinali mu gihugu cyacu, Musenyeri Antoine Kambanda. Nagira ngo mbabwire mu magambo make abo duhuriye muri iki kiganiro. Ni abantu b'inararibonye, ni abantu bamwe bazi by'umwihariko Kardinali Kambanda, abandi ni abashishozi, ni abantu basobanura amateka y'u Rwanda bakagerageza kubona n'icyo abandi batabona. Abo duhuriye muri iki kiganiro uyu munsi rero, uwa mbere ni Padiri Fortunatus Rudakemwa, uwa kabiri ni Bwana Theobald Rwaka, uwa gatatu ni Madame Olive Kamanyana, hakabamo na Bwana Noheli Twagiramungu. Nanjye ubagezaho iki kiganiro Yohani Maria Vianney Ndagijimana. Iki kiganiro kugira ngo tugitekereze, icyambere nuko nyine u Rwanda rwabonye umukardinali mushya, nako n'umukardinali Imana yaduhayeho kado bwa mbere mu mateka y'u Rwanda. Icyo akaba ari ikintu rwose gishimishije, ikintu abanyarwanda batezeho byinshi. Uwo mukardinali kandi akaba amaze iminsi aganira n'abanyamakuru hirya no hino ku isi, akaba yaravuze n'amagambo asobanutse kandi yageze ku banyarwanda benshi mu nama yabereye i Kigali nyine mu birori aho yimuritse, hakazamo n'abategetsi bamwe na bamwe kubahiriza uwo munsi. Ibiganiro yagiye atangaza mu nyamakuru rero niho igiye guhera kugira ngo ibaze kandi tugerageze no kubona ibisubizo n'ibisobanuro twageza ku banyarwanda icyo dutekereza ku magambo ya kardinali n'icyo twamusaba nk'abakristo cyangwa se nk'abanyarwanda bamutezeho rwinshi. Abo turi hamwe rero ndabashimiye kuba bitabiriye iki kiganiro. Ngira ngo uyu munsi twibande ku kiganiro kardinali yahaye ikinyamakuru cyitwa Cité du Vatican. Icyo kiganiro yagihaye umunyamakuru witwa Jean Pierre Bojoko. Sinzi niba ari umunyamakuru wihaye Imana cyangwa niba ari umuturage usanzwe, ariko icyangombwa nibyo yabajije kardinali n'ibyo kardinali yamusubije. Mbere yo gutangira ariko nagira ngo mubo turi hamwe bavandimwe mbaho ijambo, niba hari uzi by'umwihariko ubuzima bwa kardinali nyine Antoine Kambanda, niba hari uwo baba barabanye cyangwa se yaramumenye ku bundi buryo, atugezeho amateka y'uko amuzi, uko yamubonye nk'umuntu, n'icyo akeka ko yazagezaho abanyarwanda. Murakoze. Ariko nibutse ko muri twe hari umupadiri Fortunatus, wenda ashobora kuba yarigeze guhura na kardinali mu buzima bwe. Padiri Fortunatus,
Karidinali Kambanda waba warigeze guhura nawe mu buzima bwawe? murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney kumbaza icyo kibazo. Mbere y'uko ngisubiza ndagira ngo mvuge ko uriya munyamakuru Jean Pierre Bojoko ari umuyezuiti. Ubwo namara kuvuga ko ari umuyezuiti ngakomeza rero nsubiza icyo kibazo. Antoine Kambanda yageze mu Nyakibanda mpavuye mu mwaka w'1988, ariko mu w'1993 twajyanye i Roma kwiga. We yigaga muri universite yitwa Alfonsiana, njye nkiga muri Gregoriana, ariko twatahaga muri college imwe, college ya Mutagatifu Paulo ahitwa Via Torre Rossa i Roma. Aho hantu niho twamaranye imyaka 4. Usibye gutura hamwe muri college ya Mutagatifu Paulo i Roma, Antoine Kambanda twicaraga no ku meza amwe. Kenshi twarasangiraga mu gitondo isaa 6 na nimugoroba, kereka wenda igihe twabaga dufite umwe amakoro aho yiga, amakoro ndashaka kuvuga devoir, ariko ubundi twamaze iyo myaka 4 twicarana ku meza amwe. Hanyuma rero college ya Mutagatifu Paulo ifite umwihariko mu yandi makoleje abapadiri babamo i Roma. Ku cyumweru college ntabwo igabura. Abantu bakomoka mu gihugu kimwe baraterana bakajya guhaha, bagateka umwe buri cyumweru, cyangwa se uramukiwe yaba adashoboye guhaha ngo ateke akajya kugura ibihiye akabizana. Iyo igihugu cyabaga gifite abapadiri bakeya nk'u Rwanda, ibihugu byishyiraga hamwe ari 2. Nuko abapadiri b'Abanyarwanda twari kumwe n'abapadiri b'Abarundi. Ubwo rero kuva muri 1993 kugeza muri 1997 mbana na Antoine Kambanda kuri ubwo buryo, nshobora kuvuga ko muzi kurusha mwebwe mwese turi kumwe muri iki kiganiro, ariko tugiye hanze y'abari muri iki kiganiro hari abandi benshi banzi kumurusha. Antoine Kambanda rero yari umuntu ucisha make. Yacishaga make pe. Akaba umuntu woroheje cyane mu mivugire, mu myambarire, mu mirire. Mu Gifaransa yari wa muntu bita sobre, kandi akicisha bugufi. Nigeze kumva Padiri Felix Ntaganira amuvugaho ikintu cyiza cyane, ko byari bikomeye kubona Padiri Kambanda yarakaye. Birakomeye koko icyo gihe byari bikomeye kumubona arakaye. Nguko uko namubonye muri iyo myaka 4 twamaranye i Roma. Murakoze cyane Padiri, ndumva umuvuze rwose uko benshi nanjye nabonye bamuvuga. Ndumva kandi nkuko ubisobanuye ubivuze, muri twe ndakeka ko nta baba muzi kukurusha, kuko we mwabanye muri abanyeshuri, nubwo mwari abapadiri deja mukuze, mubana buri munsi muganira musangira. No kuvuga ko ishusho ye uduhaye nuko abenshi babanye nawe bagomba kuba bamubona. Twinjira rero mu kiganiro. Inyito rero y'ikiganiro ubwayo, hari aho avuga ngo par mon cardinal, le pape est dans les périphéries.
nagira ngo nanone niyambaze Padiri Fortunatus ushobora kuba asobanukiwe iryo jambo periferi mu magambo ya kiliziya. Hano Karidinali arashaka kuvuga iki, uko ubyumva, niba iryo jambo periferi rikoreshwa mu nyigisho za kiliziya? Murakoze cyane. Papa agira Karidinali yagiye mu nkengero, periferi inkengero. Yavuye mu mujyi rwagati ajya mu nkengero, nicyo periferi bivuga. Papa dufite ubu ngubu Francisco wa mbere atorwa yashishikarije abihaye Imana bose ibintu bibiri, kandi akiyemeza kubikora nawe. Icya mbere ni ugushyira imbere abakene, abantu bababaye n'intamenyekana. Nicyo cyatumye ahitamo izina ry'ubupapa rya Faranswa. Ikindi yashishikarije abihaye Imana ni ukujya mu nkengero, inkengero z'imijyi, inkengero z'imiryango, ndashaka kuvuga sosiyete. Kugira ngo mbisobanure neza, agira ati niba uri padiri, nyabuneka ntukarebe gusa abantu 100, 200, 300 cyangwa se barenzeho baje mu misa wavuze ku cyumweru. Umenye ko inyuma y'abo bantu wabonye hari abandi ibihumbi n'ibihumbi n'ibihumbi batigera bagera mu kiliziya. Jya kureba abo ngabo, kandi cyane cyane wite ku ntamenyekana, ku bababaye, ku bakene batanagera mu kiliziya kubera ko batariye, nta mwambaro uboneka bafite. Abo bantu b'intamenyekana bari mu nkengero aba ari bo ujya kureba. Nicyo abashaka kuvuga yakoresha ijambo inkengero, periferi. Hanyuma rero ntabwo ari ukuvuga gusa, yatanze n'urugero. Duhereye ku gushyiraho abakaridinali, yashyizeho abakaridinali bakomoka mu bihugu bitari byarigeze bibagira na rimwe, ibihugu by'intamenyekana. Mvuze ngo uduhugu hari uwakeka ko kwaba ari ukudusuzugura, ariko ntabwo naba nkabije. Abakaridinali bavuye nko muri Central Africa, abakaridinali bavuye nko muri Brunei, abakaridinali bavuye nko mu Rwanda, ariko imijyi yari isanzwe ifite abepiskopi b'abakaridinali nka Buruseli cyangwa se nka Paris, abo ngabo abepiskopi bayigenga ntiyongere kubagira abepiskopi, akajya gushaka muri ibyo bihugu by'intamenyekana. Ndumva rero muri make nsobanuye icyo Papa avuga, yashishikariza abihaye Imana bose kujya mu nkengero, kujya muri periferi. Niyo ntego ye. Murakoze cyane Padiri Fortunatus, ahubwo unteye amatsiko menshi kugira ngo mbonere kubaza bagenzi bacu niba nabo bakeka ko iyo nyigisho ya Papa Francisco yageze no kuri Karidinali. Bavandimwe duteraniye aha, mwakurikiye ibirori byabaye i Kigali ni Roma kuko Karidinali yagiyeyo. Mukeka ko nk'uko Papa yabikoze, Karidinali wacu nawe agiye asanzwe ajya mu nkengero, cyangwa ko yiteguye kujya mu nkengero kugira ngo yegere abanyarwanda b'inzego zose, abakene, abatazwi? Ese uko musanzwe mumubona agera mu nkengero? Mpere kuri Madame Olive Kamanyana, atubwire we uko abibona. Murakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney. Ngewe mbere yo gusubiza icyo kibazo ndabanza nisegure. Maze imyaka irenze 30 hano muri Canada, njya mu Rwanda rimwe na rimwe.
hanyuma kandi padiri Cardinal Antoine Kambanda ntabwo muzi. Kiliziya y'u Rwanda nayo ndayikurikira iyo mbonye umwanya, ariko ngiye nshobora gusubiza ikibazo ahubwo mpereye ku byo tubona u Rwanda, Kiliziya, abategeka u Rwanda, kuko nge ntekereza ko abategeka u Rwanda Kiliziya nayo irimo. Ntabwo u Rwanda rutegekwa gusa n'abakora politiki, Kiliziya nayo irimo. Ubwo rero ndumva uriya Karidinali amaze igihe mu butegetsi bwa Kiliziya. Niba ibintu bidahinduka mu Rwanda, nawe afite uruhare rw'uko bidahinduka. Ngewe iyo ngiye mu Rwanda ntacyo mbona kishobora kunyumvisha ko abaturage bishimye. Ntabwo nayo nabibona kugeza ubu ngubu inshuro nagiyeyo mu Rwanda nyuma y'ibyago byabaye birebana na jenoside yo muri 1994. Ibibazo biracyahari kandi biracyari byinshi, kandi abantu baracyababaye, nta nubwo binahinduka. Ubwo rero kuvuga ngo uriya Karidinali ajya mu nkengero, ntabwo nabihagararaho ko yagiyeyo cyangwa atazajyayo. Ariko iyo ndebye uko u Rwanda rumeze ubu ngubu, mbona navuga ko byantangaza bibaye. Ubwo rero ngenda ndavuga nti niba papa utangwa ubutumwa abwira abo yizeye bazamufasha kuzana amahoro mu isi, iyo si kandi hakaba harimo n'u Rwanda, u Rwanda navukiyemo, ntabwo ari umukino, nta nubwo n'ibintu abantu abo bategetsi ba Kiliziya bagombye gukinisha. Kuko nibwira ko Kiliziya aho itandukaniye n'abanyapolitike nuko yo yita kubo mugenzi wacu Padiri Fortunatus yise abakene, abantu bari justement mu nkengero. Niba Kiliziya itabashije kujya kubareba ngo abari bo ikorera, abari bo ifasha abafunze, abababaye, abatarya, abafite ibibazo kubera icyorezo cya coronavirus, niba ataraho bihera, ubwo nge ndibwira ko uwo mukaridinali niba akazi ke ashaka kugakora nk'uko papa abimusaba, ndumva araho yahera, ndumva araho yajya cyane, kandi agafasha abanyapolitiki guhinduka, akabafasha kubigisha, ariko akabigishiriza no mu bikorwa, kuko nge nibwira ko ariho Kiliziya itandukanira n'abanyapolitiki. Sinzi niba nabashije gusubiza ikibazo cyanyu, Ambasaderi neza, cyane ko wavuze ko udasanzwe ukurikirana ibibera muri Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda, cyangwa kumaze n'igihe kirekire uba mu mahanga. Ahubwo nagira ngo mbaze bagenzi bacu bandi, muvandimwe Theobald Rwaka, wowe ukunze gukurikira ibiganiro Karidinali atanga na mbere ataraba Karidinali, ko avuga ubutegetsi bw'ubu mu Rwanda, niba bihuje n'ukuri koko, yaba wowe ubona yarageze mu nkengero cyangwa niba akiri mu nda hagati ataragera mu nkengero? Murakoze kumpa ijambo bwana Ambasaderi Jean Marie. Mu by'ukuri koko numvise inyigisho papa yatanze cyangwa se amabwiriza yatanze, ariko nanone nkurikira buri munsi ibintu bimwe na bimwe bikomeye bibera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse ndi mu bantu bashinze ishyaka riharanira demokarasi ya gikirisitu, bivuga ko nemeraga kandi n'ubu nemera ko ubukirisitu burimo inyigisho zafasha abantu gukemura ibibazo dufite, zafasha abantu kumvikana no koroherana. Ubwo rero ubukirisitu ntabwo ari ikintu nakinisha cyangwa se navuga ko ntacyo nkiziho, ariko ngira ngo nkurikije ibyo Padiri Fortunatus yatubwiye, ndumva igihe papa aza bwa mbere mu Rwanda, Karidinali cyangwa se Karidinali Kambanda yari ahari. Ngira ngo azi neza ko abakirisitu bose babishoboye twahuriye mu kibaya cya Nyandungu, niho hasomewe misa yo kwakira papa mu Rwanda,
cyari ikintu gikomeye cyane. Kuba rero yarabaye karidinari nibyo koko byabaye mu gihe abantu batemerewe wenda guhura cyane, ariko ntekereza yuko hariho n'ubundi buryo abanyarwanda bari kwakira karidinari wabo, kandi ntibyari kuba gusa kubera ko yabaye karidinari, kuko yari asanzwe ari arushevêque, yari umushumba uba i Kigali. Njye narahabaye, nasuye amagereza, nzi ibibazo bikomeye biri mu magereza, nzi inzara ihari, nzi ibibazo by'abana baba mu makanevu ndetse ngo basigaye babatwikiramo, nzi neza ko hariya hose za Nyabugogo, aho hafi hose mu gikari cya padiri hari abana basabiriza, ngerekeho n'abafungwa mu magereza ngo bajya mu bigo by'ingororamuco, ngerekeho n'abasabitswe n'urumogi n'ibindi bibazo. Nge rero natangajwe nuko karidinari ari ku rubuga rw'i Vatikani, urubuga isi yose hanze amaso, avuga ngo mu Rwanda nta bibazo bihari, abantu bari mu mutekano ndetse bimaze igihe. Iyo mvugo yatumye nibaza. Ngewe ndi mu Rwanda nigeze bari barabujije ko abantu bajya mu magereza no gusura abahari, ariko Nonce Apostolique wari uhari, twarajyanye muri gereza ya Kigali, bari bahafungiye barabizi, dutunganya umunsi mukuru wo kugira ngo nibura abo bantu bamenye ko hari ababatekereza. Ndibuka ko icyo gihe Nonce Apostolique wari uhari yabahaye iby'iwacu twita kaboga, kugira ngo nabo bibuke ko ari abantu. Yagiye kubasura, abazanira mayo, dushyiramo n'amakipe turakina, kugira ngo abo bantu nubwo wenda baba barakekwagaho ibyaha cyangwa se harimo n'abarenganye, ariko tubereke ko bakiri abantu, bakiri abana b'Imana bakwiye kwitabwaho no kugororwa. Nge rero iyo mvugo ya karidinari wacu yarantunguye kandi yarantangaje, ariko nizere ko ari ukubera imirimo mishya, nizere ko atari byo afite ku mutima. Ariko kugeza ubu, kuva yaba archevêque, numvise ko ngo agiye kubaka urusengero rukuru, katedrale, ngo agiye kurwubaka ahahoze ari gereza ya 1930. Ye 1930 ndayizi neza, ahabwaho kuba urwibutso rwa katedrale ya ngo urwibutso rw'umuriro ku byo abakirisitu tuzi. Kuba rero ariho bamuhitiyemo, bikanamushimisha ko ariho agiye kubaka katedrale, aho yari iri se ntibashoboka kuyagura. Ese ahandi twari twumvise yari hateganijwe ku Kacyiru, ntabwo ikwiriye koko kujya muri 1930. Ibyo bintu rero byo kwirengagiza nyine za nkengero, ka kababaro abaturage bafite, mbona bitandukanye n'inshingano ze nk'umukirisitu, nk'umushumba, nk'umukaridinari. urashaka mu by'ukuri ko ku bwawe nyine usanga kugeza ubu karidinari Kambanda ataragaragaye cyane mu nkengero z'u Rwanda? Reka tubaze n'abandi icyo babitekerezaho. Bwana Noheli Twagiramungu, wowe urabibona ute? Turacyari mu gice cya mbere kijyanye na titre y'ikiganiro yagiranye n'umunyamakuru. Urakoze Bwana Jean Marie, nshimye bagenzi banjye ibyo bagumye kuvuga, cyane cyane Padiri Fortunatus watubwiye Karidinali Kambanda uwo ari we. Nashimye cyane ikintu yamuvuze ko yari umuntu ugaragaramo ukwiyoroshya no gusabana n'abantu, ari nabyo mu by'ukuri bihwanye n'ibyo Papa agenda asaba abantu nyine. Cyari ikintu cyo kujya muri periferi, cyo kujya mu nkengero. Koko uyu mukaridinari ubundi ari mu mwanya mwiza wo kuba yabikora, kubera ko azi neza ibyago byose u Rwanda rwabayemo.
nyakwigendera Kizito Mihigo niwe mu ndirimbo ye abantu bakunda kwibuka wavuze ati iyo ntaza kuba mu mwijima sinari kumenya urumuri. Icyo ni ijambo rikomeye umuntu wabaye mu mwijima igihugu kirimo kuba kwerekana urumuri. Aha rwose ni icyizere nibwira ko nsangiye n'abanyarwanda benshi kubona Kambanda koko aba urumuri mu mwijima u Rwanda rurimo, mu mwijima u Rwanda rumazemo igihe. Icyo tuzabirebera ibyo ngibyo twavuga tuti ni kare cyane kumucira urubanza, ni kare cyane kubivuga kuko aracyatangira koko kuba umukaridinari nubwo amaze iminsi mu mirimo ya kiliziya. Tuzabirebera rero ku mbuto azera. Gusa kandi nagira ngo nkomozeho nuko mu birori vya mbere bira byabaye ku itariki ya 6 Ukuboza byo kumwimika ku mugaragaro i Kigali byo kumwakira, hari akantu nk'umukristo katabura gutera abantu amakenga, kandi nibwira ko ngasangiye n'abanyarwanda benshi kuba yarahisemo kw'ibyo birori bibera mw'iriya ngoro y'umurengwe. Iriya Kigali Arena ni ingoro y'umurengwe, ahantu abahazi ni bake bashobora no kuhagera mu banyarwanda basanzwe. Ni ahantu harinzwe cyane, harinzwe n'abapolisi n'ingabo. Kuhagera nta hantu hagera gusa n'abaherwe bifite bashobora kuhakodesha. Nkabivuga kubera ko ibirori byo kumwakira nubwo turi mu bihe bikomeye by'iki cyorezo byari byateguwe neza n'inama nkuru y'abepiskopi na Kiliziya y'u Rwanda, bateganya ko hazaza abantu bahagarariye buri diyoseze yo mu Rwanda. Bakavuga ko hari kuza abantu 80 muri buri diyoseze, abapadiri, abakristo basanzwe. Uburyo byabaye mu munsi wa nyuma bakavuga ko bahinduye ko hazaza abantu gusa iyo ngoro y'umurengwe gusa, ubundi yakira abantu benshi, ari nayo yari impamvu yo kuyihitamo. Bakavuga ko yakira bake cyane 500. Abaturage bari guhagarara abakristo b'iwacu ku misozi muri paruwasi nk'iwacu nka Mibirizi, akagira nk'abakristo baza muri iyo misa bakahabwa umugisha wa karidinari bakawujyana. Ubu ntekereza nk'iwacu ukuntu bajyana amazi y'umugisha. Ako kantu karabuze mu ntangiriro. Singiye kuvuga mu umugani wa Kinyarwanda uravuga ngo akaburiye mwisiza ntikabonekera mwisakara, ntabwo ari byo, sinawuvuga hano. Ariko nuko dusaba n'abasenga bagasenga rwose ngo ntibizabe gutyo, ntibizabe uwo mugani ngo akaburiye mwisiza. Kuba rero ibyo birori byarabereye muri iriya ngoro y'umurengwe n'abaturage benshi ntibashobore kubigiramo uruhare, n'ibintu bitari byiza. Ariko wa mugani byaba n'intangiriro kugira ngo bizakosorwe, kugira ngo rwose karidinari wacu ntazabe uwo kujya mu birori mwaziriya ngoro z'imirengwe, cyane cyane iyo bibereye muri Kigali, ahantu tubona hamaze iminsi havugwa ibibazo nk'hariya muri Banyahe nyine, aho abaturage bamaze amezi menshi baba ku gasozi barasenyewe amazu bavanwa mu byabo ku ngufu. Ni ukuvuga ngo ni ikimenyetso cyiza cyaho karidinari agomba kwerekana aho ahagaze. Yego biriya birori byarabaye, byagenze uko byagenze kubera ibibazo igihugu kirimo n'iyi ndwara, ariko abakristo bamuhanze amaso abereke koko ashobora kuzajya mu nkengero akaba karidinari w'abaturage wabariya b'intamenyekana. Ntabwo ari karidinari gusa w'ibikomerezwa, ntabwo ari karidinari gusa w'ibyamamare, kuko iyo tugumya kureba mu mashusho batwereka ibyabereye muri iriya ngoro y'umurengwe rwose ubona biteye agahinda, kuko ntabwo ari mu nkengero aho yasabwe kujya. Ariko haracyari kare cyane, turi mu ntangiriro. Tuzagumya rwose dusengere karidinari wacu, tumwandikire, dusaba abakristo bamwandikire, bamuhamagara iwabo, bavuge bati hano mu nkengero dufite ibibazo. Nicyo tumwifuriza mu mirimo ashinzwe, kugira ngo koko mu myaka 10, 20 cyangwa se 100
tuzavuge tuti dore karidinari woherejwe mu nkengero ngaha aho yageze. murakoze cyane muvandimwe Noheli, ngira ngo aho urangirije koko nizo nama twebwe abanyarwanda b'abakristo n'abatari abakristo, ahubwo kuko izo nkengero z'abanyarwanda ntabwo ari iz'abakristo gusa, ntabwo ari iz'abakristo gatolika gusa, ni abanyarwanda bose. Agomba kuba karidinari wa rubanda mbere ya byose, ntabe karidinari wa perezida Kagame. Amafoto bifatanyije ni meza koko, biragaragara, ariko iyo haba n'amafoto ari hamwe na rubanda bigaragaza ko abitaho kandi ko abatekereza, nabyo byari kuruta. Reka tujye mu kiganiro twibaza tutese ibibazo by'u Rwanda. Nanone nkurikije ibibazo bamuhaje n'ibyo yasubije, umunyamakuru aragira ati ubaye karidinari w'igihugu cyaciye mu bihe bikomeye, cyane cyane muri jenoside ya 1994. Iyo jenoside kandi ari wowe ari n'abanyarwanda benshi mwayigiremo ibibazo byinshi, mutakaza abanyu. Bivuga ko ingeso yo kubabarirana nk'umukristu, nk'umusaserdoti, nk'umwepiskopi, nk'umukardinari wagombye kugira icyo bitubwiraho. Ati wowe ubibona ute? Arasubiza ati kubabarirana ni ijambo rikomeye cyane mu nyigisho za kiliziya yacu mu Rwanda, kubera nyine ko twaciye mu bihe bikomeye. Imana nibishaka tuzabyikuramo, n'ubundi tumaze imyaka 26 tugerageza kandi twabigezeho. Akavuga ati mbere byari bikomeye kuko abaturanyi bicanye barabanaga, ugasanga bamwe bafite ibikomere, ariko nyuma byaje gutungana, abantu bagahurira mu birori hamwe, bagahurira mu kiliziya hamwe, bagahurira mu bitaro hamwe. Noneho natwe turabigisha, dukomeza kujya tubigisha, mbese dusa n'abavura ibikomere umuryango nyarwanda wari ufite. Ati ivanjiri ni rwo rumuri, niwo munyu uzana uburyohe bw'ubuzima, nanone ugafasha abanyarwanda nyine kuva muri ibyo bikomere. Akavuga rwose ko Imana yafashije abanyarwanda ko ibyo babigezeho. Ku nyigisho yo kubabarirana, Kiliziya Gatolika yafashije abanyarwanda kuyigeraho. Ndagira ngo mumbwire mwebwe, ntere kuri Padiri Fortunatus, ndumva nta n'icyo yatubwiye ku byerekeye ko kardinari yegera rubanda akaba ajya mu nkengero, cyangwa niba uko abizi, uko akurikirana ubuzima bwe n'ubwa Kiliziya Gatolika n'ubwa Kiliziya Gatolika muri iki gihe, abona Kiliziya Gatolika ijya mu nkengero mu Rwanda. Ese umuco wo kubabarirana koko warakurikijwe? Ni bande bababariye abandi? Ni bande basabye imbabazi? Abakoze ibyaha bose, abakoze ubwicanyi cyangwa n'ibindi byaha bikomeye cyane mu gihugu cyacu, bose basabye imbabazi? Barazihawe se? Cyangwa hari abatarigize bazisaba kubera ko bashobora kuba bavuga bati twe dufite uburenganzira bwo kwicana no guhemuka? Padiri Fortunatus, kuri izo ngingo ebyiri, ubona kardinali yaragiye mu nkengero cyangwa ajya mu nkengero, cyangwa se umuco wo kubabarirana ubona nawe nk'uko yabivuze koko waragize ku banyarwanda bose? Koze cyane bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney kumbaza icyo kibazo, ibyo bibazo. Mbere yo kubisubiza, ndagira ngo ngire icyo nongera ku byo bwana Theobald Rwakagakwaya yavuze, agira ati papa aza mu Rwanda muri 90, Antoine Kambanda yari ahari. Niwo munsi ahubwo Kambanda yahawe ubupadiri, yabuhawe na papa igihe aza mu Rwanda. Ibyo twari twibagiwe kubivuga. Bwana Ambasaderi, mwanyibutsa ikibazo cya mbere, hanyuma namara kugisubiza mukaza ntese ko abandi bavuze ko bakeka cyangwa babona ko karidinali atajya mu nkengero bihagije. Nawe nukubibona? Twarangiza tukavuga tuti umuco wo kubabarirana, imihango yo kubabarirana, aravuga ko abanyarwanda babikoze ko bigenda neza. Nawe nukubibona?
Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda ntabwo ari karidinale gusa, ntabwo ari umwepiskopi mukuru wa Kigali gusa, harimo n'abafasha babo kugeza ku bakuru b'inama. Hari abapadiri, hari abihaye Imana bagera mu nkengero koko banahatuye. Ibyabo ntibisakuzwa, ntibivugwa, ariko barahari. Kugera ku bakristu rwose bagenda bakagera mu nkengero, ariko barababaye cyane. Kuba karidinale we agera mu nkengero ntabwo nabitindaho cyane, ubanza afite nyine abo bafasha be yoherezayo, hanyuma rero we agasa n'uwogeza ubutumwa mu nzego zo hejuru. Nabo bakeneye kubwirizwa, nabo bakeneye kwigishwa. Ubwo yakomeza akigisha hejuru, ariko yabona akanya nk'uko abantu bose babyifuza, nawe akamanuka akagera mu nkengero. Sinzi niba najya ku kibazo cya kabiri. ubwo ibyo mvuze byaba bihagije muri iki gihe, ariko nagira ngo ntange urugero mugereranye n'abandi bakaridinali bo muri Afurika. Uwa hafi navuga ni nka Karidinali Ambongo w'umunyekongo. Kuba mu nkengero ni ukunyuzamo umuntu agatinyuka akavuga ati leta irahohotera abaturage, intambara z'urudaca biterwa rimwe na rimwe na leta na serivisi za leta, akabivuga agatobora. Karidinali Ambongo murabizi ko atatinye kuvugisha ukuri muri Kongo nyine, ndetse akavuga n'ibintu bidashimishije leta. Burya nibwo buryo bwiza ahubwo bwo kujya mu nkengero, no mu nkengero y'imibereho myiza ya rubanda mu buryo bwa politiki. Wakomeza, ariko ndumva rwose ibyo uvuze ari byo. Urakoze cyane. Hari na karidinale w'Ibangi Dieudonné Nzapalenga, nawe ahantu amasasu ari kuvuza ubuhuha ntatinya kujyayo. Ubwo rero tugeze ku kibazo cyo kubabarirana, ndagira ngo mbanze mvuge ko umuntu ubabarirwa ari uwakoze icyaha. Umuntu utarakoze icyaha ntabwo akeneye kubabarirwa, ntabwo akeneye gusagarirwa. Kubera ko abanyarwanda bakoze ibyaha ari bo bake mu Rwanda, si bo benshi, iyo nshingano yo kubabarira yagombye kugerwaho. Ariko ndahamya ko mu Rwanda itagezweho. Nge niko mbyumva, nge niko mbibona, kandi ibibera mu gihugu cyacu tugerageza kubikurikirana umunsi ku wundi. Ubabarirwa ni uwakoze icyaha, utarakoze icyaha ntabwo akeneye kubabarirwa, akeneye kubabarira. Ikindi kandi, usaba imbabazi ni uwakoze icyaha. Mu Rwanda hari abantu bakoze ibyaha by'indengakamere batarabisabira imbabazi, badakeka, batashaka, batarota no kubisabira imbabazi. Niba ari uko rero ibintu bimeze, umuntu agira ati ndababarira, mbabarire n'utarakoze icyaha. Hakaba hari abakoze ibyaha by'indengakamere batigeze basaba imbabazi. Uko kubabarirana se kuri hehe? Ni mu magambo gusa. Uko kubabarirana kudahari, ubwiyunge bwagerwaho gute? Hari umugani w'ikirundi ugira uti ubumwe butariho buraririmbwa, n'ubwiyunge butariho buraririmbwa, no kubabarirana kutariho biraririmbwa. Karidinale kuva yaba umwepiskopi wa Kibungo, hanyuma akaba umwepiskopi mukuru wa Kigali, n'ubu akaba amaze hafi amezi 2 abaye karidinale, iyo bavuga imibereho ye buri gihe batinda ku byago byamugwiririye, umuryango we ugashira, agasigarana n'umuvandimwe umwe gusa nkeka ko ari uw'umuhungu w'umugabo, abandi bose bakicwa bagashira. Ibyo ni ibintu bibabaje.
ni ibintu bibabaje pe. Ibyo biba twari kumwe i Roma, birababaje. Ariko rero mu Rwanda hari abantu biciwe kandi bazi ababiciye, batemerewe kubabara, batemerewe kuvuga ko biciwe. Umuntu niba adashobora kuvuga ko yiciwe, uko kubabarirana kuhagerwaho gute? Ubwo bwiyunge bwagerwaho gute? Mu bantu ba mbere namenye ko bapfuye, hari umuntu w'inshuti wandutiraga umuvandimwe, inshuti kurutira umuvandimwe. Uwo muntu ni urugero ntanga rumwe mu zindi nyinshi cyane. Yari atuye i Kabuye. I Kabuye harya hari uruzini rw'isukari hagati ya Kigali na Nyacyonga. Uwo muntu yari afite icyapfa n'ingoma ya Habyarimana. Noneho yanga guhunga, agira ati tugize Imana ahubwo ibintu birahindutse. Abantu bakamubwira bati ariko wahunze ukaja i Nyacyonga aho abandi bahungiye. Ati mpunga iki ko ari ubuhoro. Abana be bahungira i Nyacyonga, we yigumira i Kabuye. Babiri b'imfura bagaruka i Kabuye gufata ibiribwa, ibishyimbo, amashaza n'ibitoki. Noneho bagenda babicunga ku ngorofani hagati ya Kabuye na Nyacyonga. Hagati ya Kabuye na Nyacyonga bahura n'inkotanyi zimanutse zigana i Kigali, zirabica. Ziragenda zigeze i Kabuye zisanga wa mugabo yicariye ku mbuga, ziramwica. Umugore we arahunga ajya mu bitaro i Kigali. Abasha gutanga itangazo avuga ibyabaye ku muryango we. Abishe umwana we, abishe umugabo we baramumenya, baragenda baramufata mu bitaro, baramwica, bamujugunya mu cyobo rusange. Uwo muntu yari inshuti yanjye indutira umuvandimwe, ariko umuryango we ntushobora gukopfora, ntushobora kuvuga ko wiciwe. Urwo ni urugero rumwe. Niba imiryango nk'iyi idashobora kuvuga, uko kubabarirana, ubwo bwiyunge, ubwo butabera byagerwaho gute? Nta kuri. Inzira iracyari ndende rero, ubanza twaratinze no gutangira kuyihata ibirenge. Inzira iracyari ndende. Murakoze, ubanza narambiranye gatoya. Ntabwo warambiranye kuko ubivuze birubatse. Navuga nanjye icyo mbitekerezaho nk'uko umuryango nyoboye witwa Ibuka Bose Rengera Bose ukunze kubivuga. Mu by'ukuri niba abantu bamwe bafite uburenganzira bwo kugaragaza akababaro, bwo kugezwaho ubutabera, mu Rwanda rero twavuga dukoresha, ntitujye tubica hirya, tujye dukoresha amagambo asobanutse. Mu by'ukuri kugeza ubu abafite ubwo burenganzira ni abo mu bwoko bw'Abatutsi, ariko abo mu bwoko bw'Abahutu biciwe ababo cyangwa n'Abatutsi biciwe na FPR ntabwo bafite uburenganzira bwo kugaragaza ko biciwe na FPR cyangwa no kugaragaza akababaro. Ni ukuvuga ko bo badafite n'uburenganzira bwo gusaba ababiciye gusaba izo mbabazi. Iri jambo rero Karidinali akoresha n'umunyamakuru mu kibazo yamubajije birimo le pardon. Le pardon yagombye kuba mutuelle réciproque, ni ukuvuga iy'ababiri. Abiciwe bose, abahemukiwe bose, n'abicanyi bakoze ayo mahano bose, ku mpande zose. Nta mwicanyi mwiza. Umwicanyi ngo nuko yaba ari umuhutu, Abahutu bakavuga ngo ni mwiza, ni uwacu. Umwicanyi w'Umututsi, Abatutsi bati ni mwiza kuko ari uwacu. Icyo gihe Karidinali nawe yaba yibeshya ngo byagezweho, kandi ntaho byagezwe, ntaho biranatangira. Aho ngaho rero nibwo butumwa twamugezaho. Ndumva icyo wenda twese twacyumvikana, ariko
twacyumvikana ariko hari ufite icyo yongeraho yabivuga. Ubutumwa tugeza kuri karidinali ni uko abakaridinali b'abanyarwanda bose bo mu moko yose agomba gukunda abana Imana yamuragije kimwe, akabagirira impuhwe kimwe, compassion, kandi akegera ubutegetsi nabwo akabwumvisha ko bugomba kwifata ku buryo bureshya imbere ya rubanda, imbere y'abaturage bababajwe n'ubwicanyi bwakoze mu nda abanyarwanda. Aho ngaho rwose yaba noneho kuko ageze mu nkengero akababaro k'abanyarwanda akakinjiramo kandi akagashakira ibisubizo ntabugame. Umushumba wa Kiliziya Gatolika ni umubyeyi wa bose, ntagomba kugira aho abogamira. No mu mvugo mu bisubizo aho abanyamakuru akajya yibuka ko hari abandi batigeze barenganurwa. Icyo gihe koko tuziyumvamo ko turi abana be, tuzamufasha, tuzamushyigikira mu mirimo ye, n'Imana kandi izakomeza imufashe, imuhe n'ingufu nyinshi kugira ngo ahangane na sekibi aho cyaba gituruka hose. Mu by'ukuri rero nagira ngo wenda tujye ku kibazo gikurikira, ariko ndashaka ko mwagira icyo namwe mubivugaho. Bwana Noheli, urabitekerezaho iki? Urakoze. Nagiraga ngo nongere kuri icyo kintu, igisubizo kintu kuba karidinali yavuze. Yaravuze ati urugendo, ubu turi mu nzira imeze nka rwa rugendo intumwa, za ntumwa zahuye na Yezu bajya Emawusi, hariya ku musozi wa Emawusi, bakagenda baganira nawe batazi ko ari we. Noneho bakaza, bagumya kuganira, bakaza kumenya ko bari kumwe nawe. Ahubwo bakavuga bati Nyagasani reka tugumane. Akababwira toya, nimugende ahubwo mutangariza amahanga ibyo mubonye, nimugende muba abahamya banjye. Ibyo ni karidinali Kambanda bitanze mwa kiriya kiganiro. Urugendo rero abanyarwanda bamutegereje koko ni ukwerekana ko ari muri urwo rugendo rwo kujya kuba umuhamya wa Yezu wazutse. Iyo tuvuze umuhamya wa Yezu wazutse, buri gihe nuko hari abanyarwanda dufite bagiye bagaragaza urwo rugero. Aha ndagaruka kuri ya muririmbyi wacu nyakwigendera Kizito Mihigo, aho yavuze ati nta muntu n'umwe wabaye mu iyi si ngo have atarababara na rimwe, ariko ati agahinda kanje ni ukubona hari abitwaza ako kababaro kugira ngo babwire abandi ko urukundo ruzima rwo rutagishobotse. Akavuga rero mu ndirimbo ati nubwo nzi ko Yezu yapfuye, nzi ko yanazutse kugira ngo twizere ko urupfu n'ibyago bitazigera bigira ijambo rya nyuma. Twizere ko urukundo rurusha byose imbaraga, ko imbabazi ari ryo teme ry'abantu bagana ubuzima buhoraho. Ubwo ni umuhamya, uwo niwe muhamya wa Yezu wazutse, guha abantu icyizere ko ntawe ugomba kugumya kwitwaza akababaro ke kugira ngo yumvishe abandi bo ko badashobora kubabarira. Izo mbabazi rero ibyo tuvuga, abo abagizi ba nabi, abicanyi, bagomba guhora bibutswa ko bagomba gusaba imbabazi kugira ngo bazihabwe. Umuntu wababaye agomba guhabwa umwanya kugira koko ngo uwo Yezu wazutse, tumubera abahamya. Uyu rero twavuga ngo bizagaragarira mu bimenyetso ko tuzabona nyakubahwa karidinali Kambanda afashe iya mbere agatera mu ijwi nk'iri rya Kizito Mihigo ngo turabahamya ba Kristo, urukundo ruzima rurashoboka, turabahamya barwo, niyo byadutera ingorane kubivuga bizagaragarira. Rero ubundi ni ijambo ry'umuntu yavugira nko mwiriya ngoro y'umurengwe nyine, ariko umuntu atanarihavugiye
azarivugira mu bimenyetso, azabivugira mu mabaruwa, azabivugira mu bikorwa, cyane cyane ko abanyarwanda koko barababaye n'ubu baracyababara. Abanyarwanda bararenganijwe n'ubu baracyarenganywa, ariko bazi neza, abakristu bazi neza ko nk'uko Yezu wazutse ahari kugira ngo ababere ikimenyetso ko ubuzima bukomeza, ndetse n'abatari abakristu bagombye nyine kuzarebera ku mushumba mukuru wa kiliziya, koko aho ahagarara akavuga ati akababaro kanyu ndakazi, akababaro kanyu nanjye nakabayemo, ariko ntabwo tuzongera guceceka tureba aho abantu barengana. Yezu wazutse ni ikimenyetso ko tugomba guhora turangamiye umusaraba kugira ngo koko duhumurize abatsikamiwe n'abanyambaraga. Abakoze muvandimwe Noheli, ndagira ngo mbwira abatwumva ko Noheli Twagiramungu atari umupadiri, ko atari n'uwihaye Imana, ariko murumva neza ko ijambo ry'Imana nawe arizi cyane ko yize no mu seminari kera, ariko ibisobanuro bye bishobora kugira icyo byungura abihaye Imana bo mu Rwanda bazafasha karidinali kwegera abaturage no kuvugira abaturage, cyane akabera abaturage intumwa ku bategetsi, kuko ari ku rugero rw'abategetsi bo hejuru rwose. Bashobora guhurira kuri table d'honneur, wa undi akunda kuvuga table d'honneur bicaraho, ndumva na karidinali agiye kujya yicaraho. Ubwo rero bafite uburenganzira bwo kubabwira icyo atekereza cyose, atababwiye amagambo abakomeretsa, ariko afite uburenganzira, afite ahubwo ni n'inshingano yo kubwiza ukuri abategetsi b'igihugu cyacu kugira ngo abanyarwanda bose bamererwe neza. Igihe kiragenda kitubana gito, ariko ntabwo twarangiza ndahaye ijambo Bwana Rwaka kugira ngo nawe nk'umuntu umwe agire icyo avuga kuri iriya ngingo yo kubabarirana. Mu by'ukuri ntacyo nongeraho ku byifuzo ari Noheli yavuze, ari ibyo Padiri Fortunatus yavuze, ari ibyo nawe usorejeho, ariko ngewe kenshi imvugo ntabwo zijya zinyura cyane. Nakwifuza ko twajya duhera ku bikorwa mbere yo ku mvugo. Karidinali yabaye padiri, yabaye arushoveke, yabaye veke, yabaye arushoveke, ageze ku mukardinali. Ibintu biri muri kiriya gihugu ntabwo twavuga ngo ntabizi, ntabwo twavuga ngo ni ibyo abwirwa, dore ko nawe byamukozeho kandi nako twese byadukozeho. Ibibera hariya ni amahano akomeye. I Vatikani niho yari afite ubwisanzure buruta ubwo yaba afite mu Rwanda. Imbere y'abo banyamakuru i Vatikani yabaye karidinali niho yari kutwereka ibyo agiye kudukorera. Kugeza ubu rero numvise wenda mugira muti hari icyizere, nanjye murakindemye, reka ndeke kuvumira itararenga, ariko ndacyafite impungenge ko wenda ibyo byifuzo byiza mwese mwavuze azagira imbaraga zo kubikurikiza. Nabikurikiza Imana ibidufashemo, twese bizatugira akamaro. Murangije umugira inama nziza kandi umubwira ko usanzwe umufitiye icyizere, ariko ko uzarushaho akoze ibyo abanyarwanda bamutezeho. Ntabwo twarenza aho ngaho. Uravuga uti amagambo ntahagije, hagomba kuba ibikorwa. Nyakubahwa karidinali rero, umugabo Rwaka uvuze ayo magambo ashobora kuba kuruta, ashobora kuba yazi amateka y'igihugu cyacu kuturusha twese, kuko arakuze bihagije. Amagambo avuze arakomeye, uyatega amatwi uzayatekerezeho, noneho ibikorwa bijyane n'amagambo meza ahwanye n'ibikorwa nyine abanyarwanda bagutezeho rwose. Muvandimwe, mubyeyi wacu, kandi twe ntabwo turi mu bakunenga tutarakubona
mu bikorwa by'ubukardinali. Tuzi ibyo wakoze uri musenyeri, ariko kubera ko ugeze mu rundi rwego ruhanitse cyane, ushobora no kuzaba papa Imana ibishatse, idukoreye igitangaza, ushobora kuzaba papa wa Kiliziya Gatolika yose. Ubwo rero urumva ko ufite inshingano zikomeye cyane. Tuguhanze amaso, tugutezeho byinshi. Hari ibindi tuzakubwira mu minsi izaza, kuyavuga si ukuyamara, ariko nanone hari wenda nk'ikibazo cya nyuma. Umuvandimwe Noheli abaye nk'unjyakara. Noheli wavuga ingingo yindi dushobora kugira icyo tuvugaho, duhereye nanone kuri cya kiganiro Karidinali yagiranye n'umunyamakuru uriya muyezuwiti wamubazaga. Nk'ikibazo cya nyuma noneho natwe tukagira icyo tukivugaho mu gusoza. Wenda mu gusoza wenda hari iki kibazo nyine bamubajije bati ubaye umukaridinali wa mbere uvuye mu Rwanda. U Rwanda ari igihugu cyababaye, nanone kandi uvuye mu karere k'ibiyaga bigari nako kababaye. Ubutumwa wahereza abanyarwanda mbese n'isi yose ni ubuhe? Mu gisubizo yatanze harimo ibisubizo byinshi. Avuga ko nk'ikibazo cyo mu karere k'ibiyaga bigari, yavuze ko mu Rwanda aho ibintu ubundi byo bimeze neza, abantu barishimye, umutekano waragarutse, ariko mu karere hacyari ibibazo by'intambara n'imidugararo. Hanyuma avuga ko mu rwego rw'isi mesaje, ubutumwa yatanze, yavuze rwose ko ari uko umuntu yabona muri mugenzi we ko ari ishusho y'Imana. Wenda nuko nabivuga mu magambo makeya. Urakoze cyane. Aho naho dushobora kwibaza byinshi kuri ariya magambo. Karidinali Kambanda uba mu Rwanda, uzi ibibera mu karere, arahamya ko igihugu cy'u Rwanda ari cyo cyonyine gifite amahoro muri kariya karere, ko ahubwo umutekano ushobora kuba uhungabanywa n'ibihugu bituranye n'u Rwanda. Ibyo niko tubibona koko. U Rwanda nicyo gihugu kirimo amahoro, naho umutekano muke ukaba uri mu bihugu duturanye, ahubwo akaba ari byo bishobora kutwanduza impagarara. Nuko mubibona koko. Madame Olive Kamanyana. Murakoze nanone kumpa ijambo. Ngewe iyo mbirebeye hanze uko mbona ibibazo bya kariya karere k'ibiyaga bigari, ibibazo byose birasa, wenda aho bitandukaniye nuko bitiyerekana kimwe. Intambara zihari zitandukanye ariko zirwana na bamwe, zirazwi hose mu mahanga. Intambara yo muri Kongo, intambara yo mu Rwanda, intambara y'i Burundi, ubwo ushobora kuba ndekeye aho ngaho, byose birazwi ko ari intambara zimwe. Ngewe ibyo niga izo ntambara niga ubukire bwo mu butaka bwo mu ibyo bihugu n'ahandi, uburyo bitera justement intambara. Ariko tugarutse kuri Karidinali, kuko ntabwo uyu munsi turi kuvuga ibindi biri hanze ya Karidinali Kambanda. Ngewe icyo namubwira ku giti cyanjye ni uko Kiliziya ntabwo iba ahantu hatari abantu, kandi nta nubwo ibaho itareba ibyo ubutegetsi bukora, cyangwa ibyo amahanga akora, cyangwa iby'ibindi bihugu bikora. Ntabwo rero Karidinali ashobora kwirengagiza uruhare rw'u Rwanda mu biba mu kariya karere. Ashobora kubyirengagiza mu mutwe we, ariko mu by'ukuri ntabwo bishobora guhinduka. Nk'umuntu rero ushinzwe Kiliziya, kandi Kiliziya nk'uko abivuga we nawe ubwe, Kiliziya ikaba ishinzwe kuzana amahoro, ikaba ishinzwe gufasha abantu, ikaba ishinzwe gufasha abaturage, ikaba ishinzwe gufasha abamerewe nabi. Icyo bita analyse de la situation mu Kinyarwanda, agomba kumva ibibazo bihari uko bimeze, aho bituruka. Ntabwo agomba kuvuga iby'ubutegetsi bumubwiye kuvuga, agomba kuvuga ibyo abona biri aho ngaho, nibyo bifasha abaturage. Yewe nibwira ko Kiliziya ishinzwe gufasha abaturage, nibwira ko Kiliziya ishinzwe gufasha abamerewe nabi, nibwira ko Kiliziya ishinzwe gusenga, ariko igasenga amasengesho areba abantu,
ntabwo ari ugusenga gusa kuvugana n'Imana, ahubwo ni ugukora ku buryo Imana ivugira mu bantu kandi ikanabafasha no kubaho neza. Ibyo rero ndumva ari bikeya cyane, ntabwo nzi nkuko nabivuze ntangira, ntabwo nzi ibyo yakoze mbere yo kuba karidinali, ariko icyo nzi ni uko kubera ko amaze kuba karidinali mu nshingano ze ibyo byose birimo. Ntabwo ashobora gufunga amaso ngo ayafungire ku Rwanda gusa, agomba kuyafungura akareba n'ibibera ahandi, kandi akaba umuntu ugira inama ubutegetsi. Nabivuze inshuro nyinshi kandi ngenda bigarukaho. Kiliziya ihurirwamo n'abantu benshi, Kiliziya Gatolika mu Rwanda ihurirwamo n'abantu benshi, ku buryo yagombye kuzana amahoro mu kiriya gihugu, yagombye gukora ku buryo amahoro abaho, kandi amahoro akazanwa n'ubutegetsi buhari, n'ubutegetsi bukora neza, n'ubutegetsi bwegereye abaturage, n'ubutegetsi bufasha abaturage. Ntabwo ashobora gukorera bamwe, ntibishobora gukunda kuko amategeko amahoro ntabwo azaza. Niba arashaka gukorera amahoro, agomba gukora ku buryo abantu biyunga ariko nyabyo, kandi nta muntu wiyunga wenyine. Kugira ngo abantu biyunge, buri muntu agomba kumenya ibyo yakoze bibi, n'undi akamenya ibyo yakoze bibi. We rero agomba kuba hagati, akabasha guhuza abo bantu bashaka guhindura ibibi bakoze kugira ngo babane neza. Ndibwira ko muri uriya Rwanda, niba bamwe bemera ibyo bakora cyangwa babategeka kwemera ibyo bakoze n'ibyo batakoze, abandi bo bakaba ari abantu indakemwa, hari ikibazo gikomeye. Niba Kongo ari indakemwa turijyanyije n'u Rwanda, cyangwa u Rwanda ari indakemwa turijyanyije na Kongo, hari ikibazo, kandi ibyo bihugu byombi bihanganye. Ubwo rero ndibwira ko umuntu ushaka amahoro mu kiriya gihugu, ushaka n'amahoro muri kariya karere, ntabwo ashobora kwirengagiza ibyo bintu u Rwanda rufite nk'uruhare. Barabivuga mu byo niga, barabivuga ko amabuye yo muri Kongo anyura mu Rwanda, baravuga ko ibyo bintu ni ibintu byandikwa, ntabwo ari ibintu ngenda guhimba. Nkanjye ubirebera hanze rero ndavuga nti, niba u Rwanda rushaka kugarura amahoro, ntirwirengagize uruhare rufite mu bibera ahandi, kandi karidinali nawe ni umwe mu bagomba gukora ko ibyo bintu biza kugira ngo amahoro abe mu Rwanda. Ndagira ngo nemeze nkawe ko utibeshye rwose, kuko si wowe ubibona wenyine, si karidinali ubibona wenyine. Hari za raporo nyinshi zisohoka buri mwaka, buri kwezi, raporo zikorwa na Loni, raporo zikorwa n'imiryango irengera ikiremwamuntu, raporo z'abantu babihugukiyemo, ndashaka kuvuga z'aba expert. Iyo bigeze rero ku byerekeye umubano hagati y'ibihugu by'akarere, mu by'ukuri umuntu yavuga ati hariya karidinali yaribeshye, kuko ibihugu bihuje imbibi n'u Rwanda ntabwo ari byinshi cyane. Hari Kongo, RDC, hakaba Uganda, hakaba Tanzania, hakaba Uburundi. Ndumva nta gihugu nibagiwe mu byo duhuje imbibi. Ibihugu u Rwanda rubanye nabyo neza ni ibihe muri ibyo byose bidukikije? None umuntu akibaza atese, uwo mubano mubi dufitanye n'ibindi bihugu, ni ibyo bihugu biwutera cyangwa ahubwo ni u Rwanda? Aho ngaho rero niho nkeka ko karidinali wenda muri geopolitike atasobanukiwe neza, cyangwa yabikoze abishaka, afite impamvu ze. Ahubwo agombye no kubwira abategetsi b'u Rwanda ati hariya mwisubireho, kuko muri iyi nza ibibera mu Burundi mubifitemo uruhare, ibibera muri Kongo Madame Olive arabivuze mubifitemo uruhare, Uganda mwarumvikanaga none murazirana, muratukana buri munsi, murica abaturage baho. Tanzania igihugu cy'amahoro nacyo mwatangiye kukikoma. Ahubwo nimureke tugire umubano mwiza n'abaturanyi bacu. Ntabwo ari abaturanyi bacu biyenza ku Rwanda cyangwa bazana umwuka mubi mu Rwanda, umutekano muke. Nge nkeka ko ahubwo intambara ziba mu karere nyinshi zituruka ku Rwanda, zituruka mu Rwanda. Aha ngaha rwose ndagira ngo namwe mugire icyo mubivugaho.
Padiri Fortunatus iriya analize ya Karidinali urayivugaho iki? murakoze cyane bwana ambasaderi Jean Marie Vianney kumbaza icyo kibazo. Nagisubiza mu ijambo rimwe gusa, kuko ubwirwa n'uwumva werekwa n'ubona. Abanyarwanda barababaye, barababaye mu bintu byose birebana n'ubuzima bwabo, mu bukungu, mu butabera, mu bwisanzure. Abanyarwanda barababaye. Umuntu adashoboye kubatabara yakwirinda no kubasonga. Kereka haba hari umuntu ushobora kuba mu Rwanda atazi ibiruberamo, wenda ubwo birashoboka. Ariko abanyarwanda barababaye pe. Hanyuma rero twebwe abihaye Imana mujye mudusabira. Ubwo si Karidinali gusa, n'abihaye Imana bose. Umuntu ashobora kuguhemukira, umuntu ashobora kukubwira ijambo ribi, ariko yari umuntu wihaye Imana ubikoze. Ushobora no kuva mu kiliziya, ushobora no guta ukwemera. Ntawe nshishikariza kubikora, ariko abihaye Imana mujye mudusabira kugira ngo inshingano zacu tubashe kuzigeraho, kuko kubabazwa n'umuntu wihaye Imana ntabwo ari kimwe no guhemukirwa n'undi muntu utarihaye Imana. Abanyarwanda barababaye rero, nuko nabona nsubiza icyo kibazo. Ntihagire umbwira ngo abantu baba hanze ngo ntabwo bazi uko abanyarwanda babaye kuko batazi u Rwanda. Itumanaho ryateye imbere ku buryo umuntu ashobora kumenya ibiri kubera ikantarange. Abanyarwanda barababaye, abihaye Imana bose kugera kuri Karidinali, n'abo mu yandi madini, n'abo mu kiyisilamu. Ahubwo bazashyire ingufu zose hamwe kugira ngo barebe ukuntu ako kababaro kagabanuka ndetse kakanavaho. Murakoze. Karidinali ni wowe ubwirwa, nyakubahwa Kambanda. Ibyo tuvuga ni ukugira ngo utwumve, ntabwo dushinzwe kuvugira abanyarwanda, ariko kandi natwe turi bo, ibiba byose turabibona. Twifuza ko inshingano Imana na Kiliziya Gatolika na Papa wakugize Karidinali baguhaye uzigeraho, ukazigezaho n'abanyarwanda, kandi kugira ngo abanyarwanda bishime, bakwizere kubera ko uzaba wavugira utabogamye, ukaba intabogama, ukaba intabera, ukaba umubyeyi w'intabera. Umubyeyi w'intabera niwe twifuza ko ayobora Kiliziya Gatolika. Muvandimwe Theobald Rwaka, iyo ngingo wayivugaho iki mu magambo avunaguye, kuko nzi ko uri inararibonye, ukurikirana ibibera mu Rwanda, bya diplomasi urabizi, iby'umutekano w'akarere urabizi. Ariya magambo ya Karidinali wowe wayumvise ute? Murakoze cyane kongera kumva ijambo. Reka nze wenda nibutse abatwumva ko Karidinali yabaye mu gihugu cya Uganda mbere y'uko aza mu Rwanda. Buriya rero aturusha no kumenya ndetse ukuntu mbere y'uko aza mu Rwanda umubano w'igihugu cya Uganda n'u Rwanda byari bimeze. Karidinali wacu azi neza ko ibibera muri Kongo yigeze bituma igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Uganda birwanira muri Kongo hagati yabyo. Ntabwo ibihugu bibiri bijya kurwanira mu kindi gihugu ngo hanyuma ngo uvuge ko icyo gihugu aricyo kiri gukurura amahane. Karidinali azi neza yuko hari impunzi z'abarundi zaje mu Rwanda muri 2015, arabizi neza, azi icyabiteye, azi ko izo mpunzi zahabaye n'ubu ziracyahari, hatashye nke ariko ziracyahari. Karidinali wacu azi neza ko ikibazo cy'impunzi muri kariya karere kigihari, ndetse natwe ubu turi impunzi. Kumva rero avuga ko ibintu hari munangi, nyakubahwa Karidinali,
ngenda kubwira noneho nk'impunzi, kandi ndavugira n'izindi mpunzi n'ubu ziri mu nzira zirimo zihunga, n'ubu zabuze aho zinyura. Rwose vuga ijambo ritanga ihumure, vuga ijambo ritagaragaza ko waba wishongora ku bababaye, hanyuma ibikorwa bizaza byose njye nzakugwa inyuma, kuko njye nkunda ibikorwa kuruta amagambo, nk'uko mbyumva. mwakoze cyane muvandimwe Rwaka. Ndibutsa ko Rwaka ku batamuzi, Rwaka buriya afite amateka nawe maremare. Rwaka yabaye minisitire nyuma ya jenoside, yabaye minisitire mu Rwanda, yakoreye igihugu cye haba mbere ya jenoside haba na nyuma yaho. Ni umuntu wakunze kwitangira igihugu cye, ndetse akaba yaragiye no kwasiga ubuzima kenshi. Ndamushimira kuba yibukije amateka ya Karidinali, ko yabaye Uganda, ndetse nkeka ko yabaye ni Burundi. Niba ataranahabaye arahazi, nkeka ko muri Kongo ahazi. Ikimenyimenyi ndabona yaratumiye abashyitsi bari bavuye muri Kongo, bityo rero akagerageza kuzajya yuzuzanya nabo, kuko hari aho avuga ati inyungu z'abantu ni ikibatanya, nicyo badahuriyeho, kuko iyo bahurije hamwe ibibatanya cyangwa ibyo badahuje, baba biyunguye ubukire nyabwo. Karidinali rero twamusaba ko yakwegera bagenzi be bo mu bihugu duhuje imbibi n'abakristo muri rusange, abatavuga nkawe, abatavuga kimwe n'ingoma yo u Rwanda ya FPR, nabo akabatega amatwi, akamenya ko ibivugwa n'ishyaka FPR riyobora ubutegetsi ko atari byo byonyine by'ukuri, ko ishobora kuba yibeshya. FPR ishobora kuba ifite nayo ibintu bibi ikorera abanyarwanda. Ntabwo ngarutse ku bwicanyi bubera mu gihugu, twabivuze bihagije. Urugero twakunze kugarukaho ni Kizito Mihigo, ariko hari n'abandi benshi bahotorwa cyangwa bazimira n'amagufa yabo ntazagaragare, bakagenda bakazimira. Abana bato, abakuze, abagore, abakobwa, abasaza, abakecuru, benshi bazimira buri munsi. Abo ngabo tuvuze mu izina ryabo, tutagombye kubisabira uruhushya, twaba tuvuga ibyo twemera, kandi kuko ibigomba kuvugwa na Karidinali kugira ngo abimenye, tukamumara ubwoba, kuko bigaragara ko atinya ko yavuga ibitemewe na leta y'u Rwanda. Ubuvandimwe rero Karidinali, ikiganiro cy'uyu munsi cyari cyo kugira ngo tukugaragarize urukundo tugufitiye n'icyizere tugufitiye nk'abanyarwanda. Ubuvandimwe rwakayongereyeho ko turi n'impunzi. Impunzi zihunga u Rwanda buri munsi, ahubwo leta ya Kigali, leta y'u Rwanda ikazikurikirana hanze, kubica, kwica impunzi, kwica abakiri bato. Abayobozi bamwe na bamwe mu Rwanda bakavuga ko bagomba kohereza abantu bo kudutsemba hanze. Disikuru ya General Kabarebe ngira ngo Karidinali warayumvise, kandi ugomba kuba nawe warayigaye nubwo utabivuze. N'izindi nyinshi zivuga n'abayobozi bo muri CNLG, abayobozi bayibuka, bavuga ko bagomba kuza kudushimuta cyangwa bakatugerekaho ibyaha tutakoze mu mahanga. Bose Karidinali wacu nk'abakristo, nk'abanyarwanda, turagushyigikiye, ariko tugashyiraho kondisiyo ko tuzakomeza kugushyigikira ari uko nawe utinyutse ukavugira abanyarwanda koko. Karidinali Ambungo wo muri Kongo aracyahagaze yemye, aracyavugisha amagambo y'ukuri, aracyavugira rubanda, aracyigisha inshingano y'amahoro mu gihugu cye, inshingano y'umubano mwiza hagati y'ibihugu by'akarere, inshingano yo kubuza ibihugu bimwe na bimwe guhohotera igihugu cya Kongo. Urwo rugero rwo mu Karidinali n'abandi tutiriwe turondora rwari rukwiye kukubera we nk'umushumba wa Kiliziya Gatolika mu Rwanda no ku isi hose. Rega ntabwo ukiri uwo mu Rwanda gusa, mu by'ukuri navuze ko ushobora kuzaba papa rero kugira ngo atorwe bareba n'icyo yamariye abo mu gihugu cye na Kiliziya Gatolika muri rusange. Tukwijeje rwose ko tuzagushyigikira nk'abakristo, tugaherekeza ibikorwa. Amagambo wenda akaba yaba make, ariko niyo yabaho akaba ari amagambo
aha abanyarwanda icyizere ni ikintu gikomeye bakavuga bati nibura turahagarikiwe karidinali wacu araduhagarikiye ntacyo tuzaba ahari ni inshingano zikomeye ariko warazemeye wemeye kuba karidinali ugomba kuzifata ukazikurikiza ukazishyira mu bikorwa ndagira ngo mu gusoza mpe buri mu bashyitsi b'uyu munsi ijambo avuga ijambo ryo gusoza avuga ikimuvuye ku mutima mu magambo make atarengeje umunota umwe noneho dushimira abatwumva dushimira abanyarwanda baduteze amatwi n'abandi bazakurikira iki kiganiro tubabwira ko umuco wacu ni umuco wo kuganira wo kuvuga ibituri ku mutima tudatukana ntawe duhohotera ntawe dutunze agatoki ariko abayobozi bacu tukajya tubagira inama nziza kandi baba bakoze ibintu bibi tukabacyaha tukababwira nanone ikituri ku mutima kuko twifuza ko demokarasi igera mu gihugu cyacu twifuza ko abanyarwanda bagira umutekano kimwe bose twifuza ko abanyarwanda batangira kureba ahazaza aho kugira ngo dukomeze kujya tureba amateka yahise arangwa n'intambara arangwa n'amaraso arangwa n'inzangano arangwa na za jenoside bavandimwe rero turi kumwe ndagira ngo mbahe ijambo mpereye nanone kuri madame Olive Kamanyana ijambo rya nyuma ritarenze umunota rwose ubutumwa wageza kuri karidinali no ku banyarwanda batwumva ni ubuhe Murakoze cyane ambasaderi Jean Marie Vianney kandi ndashimira cyane kuba mwampaye ijambo kugira ngo nanjye ngire icyo navuga ku bibera mu Rwanda no ku inkuru nziza yatumye Cardinal Antoine Kambanda nyine aba ku mutwe wa Kiliziya Gatolika mu Rwanda nge narangiza mvuga nti Kiliziya Gatolika na chef wayo Cardinal Antoine Kambanda yagombye gutangira kwiyibutsa no kwibaza niba mu byitegetswe n'ubushinjacyaha burimo nge ndibwira ko atari byo ndumva atari abashinjacyaha ahubwo ndumva Kiliziya ari impuhwe Kiliziya ni urukundo Kiliziya Gatolika ni urukundo Kiliziya Gatolika ni ugushyira abantu hamwe ndibwira ko Kiliziya Gatolika idashinzwe gutandukanya abababaye kuko abababaye bose barababaye ni ugutega ugutwi ni ukugira impuhwe ni ugukunda ni no gukora ku buryo abantu bose bagira bizera Kiliziya Gatolika ndumva ari zo nshingano mu byonzi kuko nanjye ndi umuntu umukirisitu mu byonzi ndumva ari byo Kiliziya Gatolika mu Rwanda na Cardinal Kambanda bagombye gukurikira nibakurikira ibyo bintu izo nshingano za mbere nta kibazo kizaba kuko n'abategetsi bazabafatiraho urugero murakoze cyane kandi ndifuriza Cardinal Antoine Kambanda gukomera kandi no gukora inshingano ze afashijwe n'Imana n'abandi bakirisitu murakoze cyane bwana Noheli Twagiramungu urakoze mu gusoza mirimo nkunda gukora ndumwa nkunda nigisha politiki mpuzamahanga n'amategeko mpuzamahanga yo nkunda gutanga urugero ku Rwanda mvuga ko u Rwanda rumaze imyaka myinshi igera ku 100 rurwaye indwara 3 ironda koko igitugu noneho abaturage muri rusange bakarwara indwara ivuga ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira Kiliziya Gatolika y'u Rwanda igize umugisha wo guhabwa karidinali navuga ngo hari amahitamo abiri iyo Kiliziya igomba gufata hari ukuguma kuroha u Rwanda mu muvumo wironda koko hari ugukomeza kuroha u Rwanda mu muvumo w'ingoma y'igitugu igitugu gitsikamira abaturage no kugumya gukomeza abanyarwanda mu muvumo w'uwo musonga wundi utababuza abantu gusinzira cyangwa se Noheli twagutakaje turakubona ariko ntitukumva hagati aho wenda twaba duhaye ijambo Padiri Fortunatus Noheli aragaruka mu kanya Padiri waba uvuze Noheli aragaruka mu kanya
murakoze kongera kumpa ijambo. Ndagira ngo nsuhuze abakristu bo mu Rwanda aho baba muri za paruwasi, mu nama no mu miryango remezo. Ndabakunda, ndabakumbuye, kandi bazi ko kiliziya ku isi yose no mu Rwanda iyoborwa na Yezu wayishinze, ikayoborwa na Roho Mutagatifu, kandi uwo Roho Mutagatifu akaba ayobora, abwiriza n'abo bakristu bo mu miryango remezo bo mu nama, bo mu maparuwasi. Kuba kiliziya gatolika ikiriho ni uko ari iya Yezu na Roho Mutagatifu nyine, kandi Yezu na Roho Mutagatifu bagakorera muri abo bakristu bose. Bakomere rero, bakomere ku kwemera kwabo, kuko ukwemera ni kimwe mu bizatuma tuva muri ibi bibazo igihugu cyacu kirimo. Ubwo nkaboneraho n'akanya ko gusuhuza no gushishikariza abemera bo mu yandi madini, nabo ngo duhuze umugambi, kuko nta dini ryigisha kwangana, nta dini ryigisha kwica. Abanyarwanda twese rero ukwemera kwacu kuzadufasha kuva muri ibi bibazo by'agatereranzamba turimo. Bakomere, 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 ibintu bizashya iburyo. Nibyo nashaka kuvuga. Murakoze cyane. Dusoze duha ijambo umuvandimwe Theobald Rwaka, nawe agire, nubwo yari amaze gusa n'ugira inama karidinali n'abanyarwanda muri rusange, ariko ashobora kuba afite ijambo rya nyuma yatugezaho, yageza ku banyarwanda no kuri karidinali. Umuvandimwe Rwaka. Murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney. Mu by'ukuri nabanza kubashimira mwebwe ubwanyu kuba mwagize iki gitekerezo cyo kuduhuza ngo tuganire kuri aya magambo. Ubwo rero nyuma yo kugushimira, ndashimira n'abandi bose baje muri iki kiganiro twagiye twungurana inama, nkaba nshimira n'abandi bose baduteze amatwi, kubera ko ibyo tuvuga ntabwo ari ukugira ngo twishyire aheza cyangwa se twigire ibitangaza, ahubwo ni ukugira ngo twungurane inama twese, twibukiranye ku mateka yacu. Iyo umuntu yibutse ibye gusa yibagirwa iby'abandi. Uriya muntu wo muri Ibuka noneho numvise ngo abaye senateri, kwibuka kwe numvise ari uguhora. Ariko iyaba tutibukaga gusa, ahubwo tukibukiranya amateka n'imibereho yacu muri kiriya gihugu, twese nk'abanyarwanda twagera kuri byiza. Ndagira ngo karidinali ntakibuke wenyine, ngo aheranwe n'agahinda kujya mubayeho kandi kuko bibabaje, ariko yumve ko atari wenyine, ntaheranwe n'akababaro ke bwite, n'akababaro kabo yabona ko ari bobe, ahubwo ababazwe, aterwa umusonga n'akababaro k'abanyarwanda, n'akababaro k'imbaga y'Imana ashinzwe, n'akababaro k'abantu batuye muri kariya karere kose bahura mu ntambara, bahura bapfa. Ahora azirikana ko ahantu hapfuye abantu bagera kuri miliyoni 10, imbaga y'Imana ingana n'abantu miliyoni 10, utarenzaho uruho ngo uvuge ngo byose ni sawa sawa. Mu by'ukuri akazi ashinzwe nk'uko Fortunatus yabitubwiye, kuyobora, kuba waratowe n'Imana kandi uyobora, hari amagambo ugomba kwirinda kuvuga, ariko natwe nk'abakirisitu tuzi yuko tugomba kugusengera kubera ko mu by'ukuri wikoreye umusaraba w'ububabare bwa twese. Tuzaba abanyasirene nitubona uri kwerekeza hahandi nyine hatureba twese. Ibyiza rero turabikwifurije, kandi n'abatwumva
mukomere ku kwemera, kuko ukwemera ko kuduha kwigenga, ariko kandi ni nako gutuma tumenya ukuri. Intambwe rero twateye niyo kugaragaza ukuri, niyo kugira ngo uko kuri kutwubake kandi gutabara abababaye bose. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Rwaka, ahubwo ugize neza kuvuga uti tuzamusengera, tuzamusabira ku Mana, kubera ko uyu munsi rero turi hamwe mu kiganiro cyacu na Padiri Fortunatus. Nagira ngo umusabe rwose atuvugire isengesho rimuvuye ku mutima mu magambo make, asabira abanyarwanda, natwe mbese avuge isengesho dusoza ikiganiro cyacu twiyegereza Imana. Mwakoze Padiri, ni wowe uhawe ijambo ugasoza n'iki kiganiro. Murakoze, turagushimiye Mana ishobora byose, kubera ibyiza byose wagiriye u Rwanda kugeza n'ubu. No mu bibazo by'indengakamere rwanyuzemo ntiwigeze urutererana. N'ubu kandi abanyarwandakazi bakomeje kukwizera no kukwiyambaza. Tugushimiye intera ndende cyane Kiliziya yo mu Rwanda Katolika yabonye ibona umukardinali wa mbere mu mateka yarwo. Tugushimiye kandi ukwemera gukomeye koko abanyarwanda bakomeje kugaragaza mu bihe byose. Waraturagiye, n'ubu ngubu uracyaturagiye, tukuragije ejo hazaza ahacu, aho igihugu cyacu, aho akarere, ndetse n'aho isi yose. Nyagasani Yezu watubwiye ko ugusaba yizera ataburiramo rwose abona igisubizo. Natwe tugusabye twizeye, duteraniye mu izina ryawe, uri rwagati muri twe, kuko ari ukwemera kudufitiye gutuma dusenga. Turagushimiye, ukomeze urinde u Rwanda rwacu, kubwa Bikira Mariya w'ikibeho, umubyeyi wacu twese wadusuye. Maze rero twese uduhe umugisha mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Murakoze. Murakoze cyane. Ndagira ngo mbwire abakurikiye iki kiganiro, mbibutse abo twari hamwe. Uwo murangije kumva ni Padiri Fortunatus Rudakemwa. Twari hamwe nanone na Bwana Theobald Rwaka, twari hamwe na Noheli Twagiramungu, twari hamwe na Madamu Olive Kamanyana. Twari batanu, twagerageje kubabwira icyo dutekereza ku magambo no ku bisubizo Kardinali wacu yagiye aho abanyamakuru n'ibikorwa akora mu Rwanda. Tubibukije ko tumushyigikiye, maze nkabambirije ko iki kiganiro kitaba icya nyuma, ko tuzagaruka tukagera wenda n'abatumirwa bandi kugira ngo dukomeze tuganire kubera mu gihugu cyacu, tuvuga tutishishana, tuvuga tudatinya kuvuga ibyo dutekereza, kuko dukeka ko aho abanyarwanda bose badashobora kuboneka, twe twaba dushobora kuba dufite umutekano, tubasha guhumeka uko dushatse. Dufite devoir, inshingano yo kuvuga ibyo abanyarwanda badashobora kuvuga, cyane cyane abari mu gihugu, abari mu Rwanda badafite umutekano, batisanzuye mu bitekerezo no mu bikorwa. Murakoze cyane kuba mwadukurikiye.